Reka nongere nguhe ikaze ukurikiye The Choice Line TV aho uherereye hose. Nizere yuko umeze neza cyane. Nk'ibisanzwe nitwa JC, uri kuri The Choice Line TV. Ndimo ndagenda nkwereka update nshyashya ziri muri Mr Rwanda 2022. Wumve yuko ari irushanwa ryo gutora rudasumbwa mu basore, cyangwa se umusore uhiga abandi bose mu gihugu, aho kuri uyu munsi, cyangwa se kuri tariki ya 30 ukwezi kwa gatatu umwaka wa 2022, rudasumbwa cyangwa amajonjora yo gutora Mr Rwanda 2022 yakomereje mu mujyi wa Kigali. Ni irushanwa rero ryabereye kuri Central Hotel Nyarutarama, aho abasore kabisa hano, abasore bigaragaje cyangwa baciye imbere y'akanama nkemurampaka, buri wese agaragaza nimba yarikingije COVID-19, agaragaza kuba atarafunzwe n'ibindi byangombwa byari bikenewe. Njyewe nitwa JC, bana nanjye kuri Instagram ni The Choice Line TV, ndetse no kuri Facebook hose ni The Choice Line TV. Njyewe rero nakubwira ngo kora subscribe, like, share na comment, ibintu bikomeze kuba neza cyane. Hano harimo umuhanzi Junior, cyangwa se umusore kabisa uririmba mu itsinda rya Juda Muziki. Aha nawe yari ari muri iri rushanwa, cyangwa se yari yitabiriye iri rushanwa. Harimo n'umusore ufite ubumuga bwo kutumva ndetse no kutavuga. Yavuze yuko icyatumye ajya muri iri rushanwa ari ugutinyura abandi bafite ubumuga kuba hari ibyo bashobora, kugira ngo nawe azajye yirahira ati byari bimeze gutya. Nitwa JC, uri kuri The Choice Line TV. Kora subscribe, like, share na comment, ibintu bikomeze kuba neza cyane cyane kabisa kabisa. Ahangaha urabona abasore beza cyane, ahangaha kabisa abasore bari babukereye, bambaye neza cyane. Ni irushanwa rero ryazengurutse mu turere dutandukanye no mu ntara zitandukanye z'igihugu uyu munsi, hanyuma bakaba bari bageze mu mujyi wa Kigali. Ese ninde uzaba Mr Rwanda? Azakomoka he, mu kahe karere cyangwa mu yihe ntara? Nitwa JC, iyi ngiyi ni The Choice Line TV. Utarakora subscribe wabikora kugira ngo ibintu bikomeze kuba neza cyane. Kurikira rero uko aho byari byifashe n'abasore hano kabisa bagiye bigaragaza. Ubu abasore bakeye neza cyane kabisa, bari bambaye neza, abasore babukereye rwose, biteguye guhagararira u Rwanda muri rudasumbwa cyangwa muri Mr Rwanda 2022. Ibiganiro nakagaruka. Ngewe nitwa JC, nk'ibisanzwe iyi ni The Choice Line TV. Nakubwiye yuko uciye kuri Instagram cyangwa se Facebook ukandika The Choice Line TV wahita umbona. Genda ukore follow.